attention ne po ntago ibi bintu wabigeraho curuza kukuri mu YouTubers kandi narakuzamwere kunyeho nta mugayo ndukira umaze guhaka uyu mugabo ngo ni nepo nta nubwenge agira kandi ngo yize amategeko n'umwadepere bavuga ngo abarokore musenye ingo z'abantu nka wakavuza uti ni iki twakora tukabunga ntacyo kuri zaburi bamuhamaga ntaganzwa presire bamuhamagare bamubaze niwe mugabo ntanze twijyaniye yo kuri ya mama Sharon yes ni modoka mu muremo mwitegereze nibi nabangombwa ko mubona muzasanga ariwe ntagomba beshye uri kumuhereza impano ndi kumuha impano pasi 88% kwijana abarokore n'abakene 88% kwijana abarokore n'abakene yego umuntu wese wamenyereye kurya adakora akunda amatiko kandi koko hanyuma abafashe ka kadobo manitse amaboko ndi imbere y'Imana n'imbere ya kamera ndimo ndavugana n'isi iki kintu rero nico cyari cyarangoye ubundi nico cyatumye ubu buhamya butinda gusohoka kuko iyo nakigeragaho numvaga ari ikindi ka kadobo yaragafashe aravuga ngo findi girwa na skwararoga azincurika mu maso cyo guhagara umuntu akakuvuga ikintu kitigeze kibaho ese buratekerezaga wenda ko bitaba ngombwa ko nabona ingingo njyewe yandengera koko uretse kureka umuntu abatu ibintu yakoze ubwiwe na leta ibyinjiyemo yabona itegeko rindengera ryaboneka iryandengera ryaboneka ariko ibyo nakubwiye ngo nta mwanya nari mbifitiye bavuga ngo yansize mu rugo rwuzuye sibyo yansize mu rugo rwuzuye ngo yasohokanye ivarisi narabibonye kuri izi kamera zanyu ngo yasohokanye ivarisi ye ngo agenda gutyo ngo ibindi byo ngo no kwa noteri yasinye ko nta kintu kimwe asoye mu nzu ngo uretse ivarisi ngo y'imyenda yiwe aho yantaye harahari aho twatandukaniye ajya kugenda burundu harahari muri iyo myaka tumaze tutabana bababwira uburyo yagurishaga ibintu intebe n'igitanda yabigurishije turi hari yibatsinda nta kiruta Imana Dorothea nubwo twatandukanye yubahirwe ko yakazamuye umuhanga azamwigana yarakazamuye amafoto y'ubukwe nabonye bayafite wayabonye wabonye ko nari nambaye umukenyero w'ingwe asaga neza wamfura we bantu mwagiye muvuga ibintu Dorothea niyo yanyita imbwa niyo yahimba ibikeri akica imbeba akaza kurunda kuri iyi mihanda ahetse Sharon ahetse ishimwe rake Hanison ikintu nibaje kwibaza iriya nzu twabonye bamusanzemo isa nkaho bashaka niba ariyo batiye niba ariyo bagize iriya nzu mu byukuri niyo hago umwana wa Theogene haryamamo hari urebe ukuntu nzajya mfata abantu hanyuma sinafunzwe kuri 28 basigaranye nande mu rugo ntabwo ari we bahamagaye akaza kubatora ni waje kubafata mu rugo ntabwo ari we waje kubafata yaje kubafata hatazi se iby'umugore n'umugabo mujye mubishira ku ruhande ubundi mwikomereze ako kantu n'ubucaka najyaho kandi nkamugusha neza akanampa nkanamuraza noneho nkareba ko yanyuma Impanuro TV ishakiro ry'amakuru yizewe. Yes, reka nizere ko mumeze neza cyane abadukurikira umunsi ku munsi. Imana ibaho umugisha cyane, Imana iho umugisha umuntu wese ufata umwanya akareba ibiganiro dukora. Agatanga ibitekerezo byabi byubaka, byabi byo kudukosora cyangwa se byabi byo kuduha courage. Ndabashimiye cyane hano aho twicaye ngira ngo turi kumwe na Prophet Nibishaka Theogene cyangwa se umuhanuzi Yesu ashimwe Theogene ashimwe iteka ryose umeze neza ndashimye Imana n'ubwa mbere nkubonye wambaye ikote sinakubwiye ko byantunguye ubundi reka wajya kumbwira ngo amavuta ntagava mu ikote kandi nta bintu bikaze mu makote nuko nikonjeye ahubwo nyirajyaga mvuga nti buriya ukuntu ukunda amashati ibintu by'amakoti buriya ntago ari ibintu byawe rwose
Ntago nyakunda cyane. Kandi warangwa ikote rya rifite amavuta kumuvuga butumwa. Ntago mbizi sha. Amavuta aba mu gusenga mu bihe byo gusenga amakoti se. Tukomeze by'amakoti tuzi. Yego, umere wute. Ndashima Imana. Urashima Imana. Ubu none hanone hawicaye hano. Urumva umeze ute? Ntakibazo mfite. Ntakibazo nakimwigira. Ntacyo. Kubera ko uravugwa cyane muri social media. Nuko ndi ibiryo. Yumvuze urarya. Yumuna kuvuza ararya. Yego ndahera ku mfite ibibazo bibiri ntago ndi buje kuri uyu munsi ibyo ndi bukubaze gusa. Ndahera kuri mbwo nange naramwakiriye ndanamukoresha umudamu waje avuga ko mwabyaranye biba birebire. Gusa abantu baduko impamvu ngutumiye nyirango izo biganura babibonye. Nakibonye nimugoroba. Icyuriya mudamu wavuze ko mwabyaranye. Ya. Yego ubira bintu byaragutunguye. Waravuze ati se kwansize hanze kandi twari bikozo babiri byagenze ute? Ko? Ko agize ate? Yari ukuntu uvuga ati uyu munyarwa kwansize hanze twari twumvikanye. Abitewe n'iki cyangwa se ugatungurwa. N'ibyo wone umuntu ukuru ukavuga ati bibaho cyane kuri social media. Nta gishya kuri Theo. Kuva natangaza ko ngiye gukora ubukwe ibi nari mbyiteze. Uriya mudamu uramuzi? Ndarengana. Uriya mwana afite uramuzi? Sha. Sam urabizi sinjya mpakana. Yego. Sibyo? Nabibonye gutyo sinzi umuntu wampaye link ndareba. Nasetse gusa kuko nta ni social media nyine. Yego ngira ngo naranakubwiye ati njewe naguhamagaye ndakubwira nti se uyu muntu urambwira ati cyakoze nta comment uko wabibonye aza nanye niko nabibonye ariko natangiye kubona abantu bamwe na bamwe bavuga ko hari itsinda ry'abantu rishobora kuba ryaramuteguye uriya mudamu rikamuzana ufite abantu bashobora kuba bakora ibintu nka biriya bakafata umuntu utateye inda mutabyaranye mutahuye mutaziranye bakamuzana kuri social media. Mbo kubyarana si ikibazo. Yego. Kuko ntago ndi umugabo utabyara. Uzi uriya muntu nkurikije uburyo yasobanuraga wendi yavuga ati byabereye iwe ariko iyo ushizeho ngo mu butayu. Ya ndabirambiwe twavuyemo. Iyo ushizeho ngo mu butayu niho nsetse. Mu butayu koma se simfunguzo z'inzu mu butayu niho byari byoroshye kubera ko washaka kumubwira wawe ntazi none se uwemeye kurongorwa mu butayu mu rugo byagenda ute mu rugo byagenda gute sa murabahanga ura ni umuntu yemeye kumanura ikariso mu butayi ibase none ari munsi no ari munsi aryamye ku buriri bwiza hari umwe akazi kiheza je nta kintu babimbwiye pe nta kintu babimbwiye uzabona kumvuga bimugaburira namubwira iki. Abantu benshi baravuze ngo biriya bintu n'ibyaha wakorewe nyamara wari ufite kujya kurega. Nta muntu nzajyana mu mategeko kubera ko baravuze ati nimba adashobora kujya kurega ubwo nibyo rero nta kibazo neze kujya kurega bisobanura kuri umwe ushaka ubutabera genda kijijwe ntitaye ku mijugujugu ndumukristo. Uriya mudamu afite nimero ya muri telefone ntagara kuvugisha na rimwe yayikuye he yarayinyeretse nabonye ayifite ubwo ashobora ko yarayikuye hano kuri iyi mihanda. Tanga se nimba bivuga ko nta muntu no tutabigira birebire nta muntu wabura nimero yange yahesha. Yego. Ya. Oya nababiteguye ngira ngo bamuzi nako bakuzi bashaka ko barayimuhaye. Mbo gusa wenda kugira ngo abantu adakomeza kumenyera bakabona ko hari guceceka cyane ari ubugo ryi cyangwa se ari ibindi. Iki cyo kirabyara n'icyo badatekereza. Oya. Kandi se rega ndu munyarwanda uri mu gihugu cye kandi ufite uburenganzira bw'ikiremwa mu umva se kandi ugiye kubarega noneho kandi hari uwondeze se njye mvuze ko hari uwondeze ibi niba umuntu yifata rega samu ndabizi ko mbo ntago social media nyimaze imigihe kinini ariko namaze kumenya ko social media ari business kandi niba ushaka ko tuganira juba open tubwizanye ukuri. Yego. Social media ni business. 80% ni ibinyoma. 20% sigaye bigize ukuri. 10% bisa n'ukuri.
irindi 10 niko kuri sibyo uyu munsi ntabwo ntabwo guhimba inkuru ari ikintu gitunguranye muri social media sibyo uredi reka nemere ko ndi umusambanye ndi umunyabyaha ariko nago ndi umusambanye wo kujya kuryama muri ndabirambiwe nanone ntago inzumbamo ntabwo ikazi niyo yaba ari muri chambrette icyo naba nayishuriye nukuzana mu nchaka ariko mu butayu niho bigaragarira ikindi kintu none ngo niba ari igishute ngira intanga se zime nibishute ahubwo nyana shudutsuriya muntu nimba nuburyo yabimbwiraga ndavuga nti bimenya nibishaka yaramuteye dawa kuko yarambiraga ngo nashidutse shidutse shidutse se ni numuyaga shidutse narinzi ibyo bintu abantu bajyaga babimbwira abantu babanze bamenye ko wenda batagira ngo ni brage ntago nje kwisobanura kuko nta wandeze ariko reka tuganire iki kintu yego umugabo wubatse arahita nyumva n'umugore wubatse arahita nyumva wemera samuko iyo uri mu nzu unakinga ukaverifya ngo ureko n'inzugi zikomeye yego kandi uri mu nzu imibonano mpuzabitsina ni igikorwa umuntu wese yubaha n'umusinzi wasinze wanyoye urumuri ni igikorwa yubaha sibyo yego niba ubanza kuverifya ko abana bawe baryamye ukabanza kuverifya ko inzu yose ikinze amarida ariho warangiza none ukambwira ngo mu butayu hariya wabonye muri ndabirambiwe hariya uyuwe rwose ndavuze ko ukuntu njyewe nzi ndabirambiwe imeze biragoye kubona ahantu ho kwihugika kuko ahantu henshi haba huzuye abantu hafa nta n'igihe wajya ngo wabura abantu se ubundi nkubaze ahatari ihene hari umushumba w'inka ahatari uw'inka hari umurokore uri gusenga atari umurokore uri gusenga hari umwana uri gukina umupira harimo n'inzira zigenda none ikintu cyantangaje ngo saa moya ngo amuhe igihumbi cyakura umuntu ibatsinda mu gishanga cyabatsinda kikajya ku harya ni hehera imasaka za kabuga iyo kabuga iyo shari ku muyumbo cyangwa gahoma iyo sije tuyihorere iyo topic tuyihorere nge simuzi ariko biriya bintu biri kwangiza izina ryawe bo ntago ikibazo ari izina rya Theogene nongere mvuga iki kintu ni wirukankana umugabo nkawe ukabona Sam umugabo nkawe arirutse ntuzibeshye ko ari imbaraga umurushije umwirukankanye kubera ko hari igihe kikwemereye kumwirukankana nawe akiruka ariko uzasiga imbaraga zizagusubiza inyuma mu gihe nawe azaba kwirukankana nsebye ahaterera ariko tuzahura hamanuka nyirukankana saa kumi saa cyenda nzahura nawe hari abandi bakumereye nawe uyu muntu wagiye gukina iriya prank agategura uriya mushinga urabona nta kibazo afite mu mutwe burarorohewe ngo ni itsinda ry'abantu bagera muri batandatu niba atari batatu njyewe rero buriya hari ukuntu inkuru yabo ikijya kuri social media abantu bamwe bahise bavuga ati ni Claude na Noheli nibo mwarimu maze iminsi muterana amagambo ntawe nshinjije ntawe nzi ariko natunguwe no kubona Claude akora ikiganiro ari kuvuga ati rwose hoya noneho bamubeshyeye biriya byakozwe na ngo niba ari imenagitero imenagitero wabipanze abipanga n'abandi batipe babiri gusa hari aho ndi bumugeze ampaye nka hari aho ndi bumugeze nari maze igihe ncecetse nkusanya ibimenyetso nakiriye linki 180 za kiriya kiganiro abantu barira bati naha ugeze nkisekera bo ni ukuvuga ngo plani ukuntu ipanze ni uburyo bwo kurangiza Theogene burundu ntazongere kuvuga i Rwanda ntazongere kwegura umutwe wamuhaga igihumbi ntazongere uwamuhamagaraga ntazongere biraba byita harassing no kwangisha umuntu abandi gusiga umuntu igisuzuguriro njye siniza amategeko
ariko abize amategeko barabindusha hari ahantu ndi umujyane kandi yangana njewe nk'umuntu waganire n'uri ya mugore ngira ngo abantu bakurikira ikiganiro naramubajije azamura n'ukuboko kw'iburyo ukuboko rero ku muntu ushonje kuriya wabaye ikihebe ni indahiro se arege indahiro nta gisobanura kuri ukuri buranureba se nje ngiye gufata amafaranga umugore bamufate bafate n'umwana hanyuma nje gukoresha DN amafaranga nzatanga igihe cyanje ubwo imbere y'ubutabera zagaragaza uwamwishyuye akaza gukora biri papa w'uwo mwana ko numvishe ngo arahari nimba n'insaba imana nsabe imana uzamukizwa n'iki ibyo ntago mbizi ubwo ubwo umwana afite base babiri ariko se w'umwana uwagaragaye nuwagaragaye ku mbuga nkoranyambaga nyina atanga ubuhamya isi yose ko ise w'umwana ari nibishaka teoreye baguha umwana wawe bamu umwana wanjye uramwemera bamu umwana wanjye ko nibatamumpa nayo naravuze ko ntazajya mu nkiko ariko iki cyo kiranjyanayo suwanjye ibiganiro mwabisiba mutabisiba narabidanorodinze njyoherereza umunyamategeko wanjye none gahunda ni muri ADN hanyuma bagatanga rezilita bo ubwabo bagasobanura icyabateye kuza gukora biriya bintu ku mbuga nkoranyambaga kuyu munsi Theogene nditwa umusambanyi samu kwitonda naga ari ubugoryi hari igihe uba uha abantu butamwa bakomekaho na ngenda ariko tuje gusenga kuri umuntu wamenye Kristu uburamutse habayeho kuza gusaba imbabazi reka nkubwize kuri Sam nutegura umushinga nutegura umushinga uzateguremwo ibintu bibiri kunguka no guhoma babipanga bo bari bazi inyungu zizavamo viyuzi barazibonye taramunese se buriya barazibonye hanyuma komanteri barazibonye oya sibyo kiriya kiganiro hanyuma bari bakeneye ko ntuko abarantutse sibyo hanyuma rero nibirengera ikigomba kuva mu kigito umuntu ateye ajye yihangana arye n'imbuto zacyo imena gitero mupfiki ndanamuzi se ampaye ni ndanini yamuzanye imena gitero ntago umuzi buretse mbanze mfatisha uriya mugore sibyo babe bamushizemo hanyuma umwana bamume tujye gukora DN uriya mugore ni uzagaragaza byukuri umuntu wamukoresheje ikiganiro ariko cyararebwe mena TV show gifite ibihumbi bine none se saba ngaho mu minsi itanu none se ibihumbi bine bakirebye sibyo yacuruje mangaye aho se nari mu mwavoka ya nawe wimera nka wa mudamu wejo ubundi ngo viyuzi ngo igihumbi ni ibihumbi ijana none se sibyo aho hari mu mwavoka da hari mu munyamategeko ana yaje we ntago yancika nihanganiye byinshi oya yihangane urwishigishiye ararusoma yego urwishigisha ararusoma ko naratutswe ndatukwa nibaza ikintu ndi kuzira ndaheba kandi njyewe naranamuhamagaye namubwira nimena koma unzihe njya no kumwihigira kuri fawe ahantu yari ari gukorera ikiganiro ndamwicaza mbwira umuntu aca ku ruhande amubwira udufata amafoto nka 20 twicaranye amafoto arahari n'amavideo pirimusi muri imbere nanjye ndi kunywa koka ko se yancika mena n'umuvuga butumwa ntagajya nka pirimusi sawa ntago mbizi tangiye kuza n'ibizi bintu bitari byiza mu rusengero oya ntago ni ukuri ntago mbizi uwo ari we nawe nzi hanyuma rero yihangane nyine nuko nyine nuko ibintu bimeze ariko uriya mugore we ntawe nzi pe yego uriya mugore ngira ngo nabashe no kumuhamagara abantu barabyumvise mu kiganiro nakoranye na Noheli na nyuma yaho ndamuhamagara nawe mfite amajwi ye ari buze kugaragara mu kindi kiganiro abantu bariyumvira ukuri
je ne sais pas wenda sibyo ngambire muri iki kiganiro narageraga nkwibaza uburyo wabyakiriye yego ati byarantunguye bo bantu bakomeje kuntondagira nkaho hari ntafite uburenganzira bwanje mu Rwanda ariko ibi byo ntago ibi byo nurundi rwego nese nge yo nakosheje ko bajya kundega nge ntibanjyana yo yego Adrien yego te wongera ngo uravuze ati abantu bari kugutondagira ibyuriya mugore mu gihe biri kuzunguruka mu kuri social media z'abantu ibiganiro biracyari gukorwa ari ibigomeza gushaka ukuri hari n'ibikomeza kuza gutanga gukomeza kugaragaza ko ibyo avuga ari ukuri byose biri kuza mu kanya ngira ngo nibwo hasohotse icyo twakita bombe y'ikiganiro cyakozwe n'umushuti wawe umusangirangendo wawe wakadasohoka Nepo umusaraba ari kumwe na Bakti Big Town ikiganiro cyakozwe n'ikiganiro bakoze basuye umugore wawe w'isezerano mama w'abana bawe kira kiganiro wakibonye uriya mudamu n'umugore wawe cyangwa nawe nundi batoraguye baramuza ashara ntago namuhakana niwe wangize umugabo mwana sam ntago namuhakana pe ibintu ikigano cyose wacyumvise eh nacyumvise nagitangira kirimo kuri cyangwa kirimo nacyo kirimo duteguro bo icya mbere wenda ntago ndi hano gusobanura impamvu z'umugore wanje yego kandi nange nza gutanga ubuhamya bw'amateka ntago namumenyesheje yemerewe kwisobanura uko ashaka sibyo ariko nanone iyo tureba tubona uko ibintu bipanze wabonye ko yabanje kwigira nk'umuntu batunguye badafite ikintazi ariko ntago bibaho ubuse uzaho ntaha ahubwo urapanga ukavuga uti mwebwe nimuza muze nk'abantu bantunguye sindi bwirirwe nambara ntabashitse se wabonye bari bari hafi aho ku ruhande yego nabo batanga ubuhamya nkaho tuziranye icyo nemera cyo ntago namuhakana niwe mfura yanjye mu bagore kandi nuba aciye bugufi agashira umupira hasi twasubirana bimwe mu byo agaragajemo byo kumuhohotera byo kugira ute bo ni ukuvuga ngo ukuntu diri panze nabonye ikiganiro cyasohotse ejo bundi ngo Théogène ngo yagiye kuri Libu ngo na Noheli bindi ni ibiki nabonye ngo niba ari na Pascal yego ngo bamutangirira batsinda ngo bamukubita ibintu biri kuri iyi mihanda rero yego birasiga ingogo nge nagiye kuri Libu urumva nagiye kuri Libu nitabye Libu kuko umugore yagiye kundega uriya nyine mwabonye yego ariko ajya kundega afite amaboko muri inyuma nkuko nabibwiye abantu intego nuko bamfungisha nkunda kuvuga ibintu ntanga n'ingero n'ibihamya buriya abantu iyo batandukanye baba batandukanye icyo nicyo nshaka ko abantu babanza kumenya umugabo watandukanye n'umugore biragoye ko avuga umugore neza kandi umugore wataye umugabo biragoye ko umugore avuga umugabo neza ari jyewe ni njyuzi ukuri kw'ibiriho ari n'umugore ni wuzi ukuri kw'ibiri muri we sibyo yagiye kundega hano kagugu ngo ndamusebye kandi jyewe egisirirateri cyangwa motivita we ni Nepo w'umusaraba ari nawe wajyanye yo patri niba ari batri niba ari batri simbizi yangana uko mbivuze si ntago mbizi hanyuma nagiye kubona mbona bari guharamba porotayi nk'aho mbese batazi igihari ariko abahanga mu gushishoza bariya bagore bari bahari ni umuteguro iriya ni umuteguro oredi rero babikoze kugira ngo nze mvuge
hanyuma none bashaka ibi ibindi bintu by'ibihamya runaka bajye basubirayo. Mugore wanjye yubahwe ahetse imfura ya se wihogora Sharon ni umukobwa wanjye muri screen yanjye. Umukobwa mwiza Imana yampaye yanze kunsezerera mara masa Imana yanga ko mvira mwaho. Niyo yavuga ibiri byo niyo yavuga ibitari byo ntago namuhakana kuko niwe niga kurongora niwe nahereyeho. Ni mfura yanjye rero mu bagore yubahwe. Hano ari yanagusuye hano niwe abe mu rugo. Oya abana njya kubatora igihe kikagera bagasubira kwa mama wabo. Good. None kuba mama wabo aba yagiye kuri social media akavuga biriya bintu byose ntago bishobora kukuzana umwuka mubi kandi wumva. Oya mu bintu byatumye ubundi dutandukana. Umugore wanjye afite ubwonko bworoshye. Ntabwo akomeye mu mutwe. Kuko reya Roma aho ibintu byari bigeze. Aho ibintu byari bigeze. Nta kibazo kindi cyari hagati yanjye nawe. Ahubwo nepo niwe wamusembuye. Niba kurikirana kiriya kiganiro hari ijambo nepo yakoresheje ngo ko bikomeje kuvugwa kuri umugore mubi wananiye umugabo ibintu nk'ibyo ngo na agene ku buhamya watanze. Aha yego urumva umugore aramaze gutuza nanjye amaze gutuza ubu icyo twarebaga ni inshingano z'abana bacu abana yego ariko bamaze kongera kumutabura hehe mu bwonko ari rukajya kagugu kunde gahehe muri ribu kuri ribu kandi aba hehe mu karere ka Kicukiro urumva bahamagare zaburi cha kuri zaburi ure ya mu Brazil irindi ninde harya Brazil yitwa okay ntacyo kuri zaburi bamuhamaga ntaganzwa Brazil bamuhamagare bamubaze niwe mugabo ntanze twijyaniye yo kuri ya mama Sharon. Yes, ni modoka. Hari mu mufuka w'umuceri. Yego. Nimero ya mbere Tanzania. Nkuguze hani batsinda. Itarahe. Na kajerekani. Karitresha tu kubuto. Nta kwezi kurashira muguriye intebe. Zo munzu. Muze hani batsinda hano mu gakiriro ka batsinda. Ayo makuru barayaba. Ko yagaragaye mu nzu asa nkaho ari nk'ahantu. Ubwo bazisohoye. Niba batazi sohoye bafite ukundi babigenje ariko na timu wabonye yo abagore okay ibyo nakazike yego imana ishimwe ibyo nakazike ikintu cyambabaje ntabwo ari inkuru bakoze yego n'uburyo bigiye kubangamira abana banje kuba exposed muri media kuko ndi wanted this nemerewe gusubirayo ntabwo emerewe gusubira oya abana ribo yaranyihanangirije ko nindamuka nsubiye yagatabaza bazamfunga hari ubwo mu birego ribu yakoreze kuri ribu harimo ibihe birego ubwo yarakoreze iki umuntu arizo ngo ni ibiki se ngo umugabo ngo aza kundeba ngo ntunguye ngo isaha ni isaha ngo yanyica ariko hari nibyo numvishe yatangaje avuga uburyo ki wari umuntu mubi cyane ngo atunze urugo ehe uzi muri uyu mujyi wa Kigali ubonye umugore ugutunga se wasenya aca bugufuga cenye inkoro hari kindi kintu yavuzemo ngo ibintu ngo sinzi enda samusanze mugeze hagati ibyo yavuze uriya mudamu ngo ukuntu wakoreshaga arya ni ibyuma ni ibuye inzoga zino zibuye ni ibintu byuma ibuye ni igikize zino nzoga z'ibyuma zino zo mu bicupa zigura igihumbi za magana nkaye gutyo ariko zazindi udashobora kurenza rimwe ngo ushobora kwita ari kwica hanyuma ngo niyo wakoreshaga kugira ngo wakoreshaga ngo umwabyo bintu agaragaza ko uri umu w'inzoga cyane ari nabyo byatumaga akamubwira ngo ushobora kumugirira nabi oya kugirira nabi ngo buriya none se ari nge nawe wahunze undi nindi ni wowe wahunze okay hanyuma se wabafite gahunda yo kwica umuntu kanamuhunga ubwo nugunga cyangwa nuko ahokana oya nuguhunga shaka amahoro shaka amahoro kwahukana zari umugabo wahukana waba ufite umugore ugutunze ukahukana ntibishoboka wacinya inkoro ukamwoza n'amano n'ibirenge byose tewe hari ikintu gikomeye cyane enda urabona uri umuntu kuva wagera kuri social media watangira kuhandura ubanuzi bwa mbere wararwanyijwe till now buri munsi haza facts z'ibintu birunaka bidashobora gutuma wongera no kugaragara unavuga
ariko Theo n'umuntu stil tukomana ari stil umugabo ukomeye umugabo uvuga umugabo ushikana Theo abana akavuga ati uyu mugabo utajya ucika intege umugabo utajya ugira arakarira cyangwa se utagira gute ati uyu mugabo ubundi ntafitemo bwihebe cyangwa kindi kintu runaka Theo ubundi niki cyeke kintu gitora gutuma ibintu nkize no ntambara zose ziza ariko wowe ntucika intege nasomye ijambo ry'Imana ndasoma bibiliya nyitangira mwitangiriro ndayitondagira ariko nakuyemo ijambo rimwe yego ni ijambo rivuga ngo iherezo rya byose ni urupfu abantu benshi bibagiwe ko bazapfa noneho bituma bigira ibintu by'ibihangage by'ibiharamagara biraho by'ibitabashwa bidakorwaho ariko iyo urupfu ruje ewana turagutambikana ushobora gukubita umuntu kuko aguteye ibyondo ushobora kubwira umuntu nabi ngo agukandagira inkweto wenda muri shira umuteto cyangwa se muzindi mpamvu runaka ariko iyo wapfuye duteranye imbaho ntitugushingura muri zahabu ni muri bya byondo wakubita uyu muntu baguteye urumva neza ufashe cyangwa ukihanagurira ukigendera niba gukandagira inkweto ukanyuza hakaroso ukikomereza bigutwaye iki rero gye namaze kumenya ko iherezo ry'ibintu byose ni urupfu yego maze kumenya ko nzapfa rero byatumye ibintu byose byoroshye ubundi umuntu amenya ko azapfa hari uko yagiye gushyingura yego none yamusize rusorora agira ngo we ntiyajyayo niwirukankana umugabo nkawe uzasiga imbaraga zizagusubiza inyuma mu gihe nawe azaba kwirukanka aguhindukira ndi ibiryo yumvuza urarya yuvuza urarebwa niba ninde uwakora inkuru adashizeho ifoto yanjye ndi ibiryo rero nibahame hamwe uretse ko ari ibyo bazarya bikabaca no mu mazuru hari uwo bazatondagira utari Theogene bagonga igikuta rero intego bafite baragira bati kuko nepa afite intego yo kumfungisha nari gukorera ikiganiro mu hano hepfo mu hano hepfo munsi y'iyi etaje hano hepfo kwa Savier aho yari mu hano hepfo nawe ndashaka kubimubwira amubwani rero umushinga ufite ntago warya yego icyambere none aha Dorothea nubwo twagirana ibibazo miliyoni ntateze kuzibagirwa ko ari nge mugabo wa mbere niyo nashaka umwarabukazi cyangwa nkazana umuhinde nta mugore uzaza ngo abyare umwana uruta Sharon kuko niwe mfura yanjye niga kubyara niwe nahereyeho urumva rero umuntu ushaka kwinjira muri aka gakino namugira inama yo guhandura make karenge se bashidutse twasubiranye babigenza bate nabonye avuga ko ariye karungu ubundi nkimara gutangaza ko ngiye kurongora umudiaspora akazi ntabwo ariho mubonye umugore uje n'umwana nese uriya mugore uriya mwana abuze byibura amezi atanu niba atari umwaka umwaka ntugiye none saho ntangarije iyi nkuru hari ukwezi kwari kwashira iribuye wateye ko rivumbuye byinshi none ze bara nyine ahubwo nundi ufite ukiri mu nzira ashishikare agahanga karakomeye ya hari ukuntu tumaze kubona ibi bintu yena byaje ari uruhererekane ariko bigeraho na bamwe baho kurwanyaga tubona batangiye kuza nibwo nje nabonye niho ravuga ati Imana yamwetse niba ari Imana bimweretse niba ari amakuru yakuruye niba ari bizami yakoresheje na bamenya noheri wacu yaraje aravuga ati bimeze gutya na gutya ikintu abantu benshi navuga ngo muri iyi minsi barangariye ibi bintu zinkuru zivugwa ku bahanuzi muri ibi bihe by'intambara Theo ibi bihe turimo bya nyuma natinya kuvuga ko ari ibya nyuma kuko ni ibihe bigoye cyane bigoye umugenzi ndetse navuga ngo namwe abigisha n'abandi bahanuzi gutyo batuyobora mu nzira ijya mu ijuru turi mu bihe nk'ibi ngibi bitoroshye cyane binagoranye cyane gucagura niki kintu wakwisabira abantu barangajwe na bino bintu cyangwa se batinze kuri bino bintu gutinda kuba Theo yakosa gutinda kuba undi muntu yagira kuriya na kuriya ndashaka kugira ngo tunigishirize muri ibi bihe n'abantu badukurikiye bere kumva ntabwo twaje kwisobanura ntabwo twaje gusobanura ahubwo twaje kugira ngo tuganire kandi tunige ibintu bigende neza cyane Theo niki kintu wakwisabira abantu uyu munsi yenda barangajwe cyangwa se barajwe ishinga n'izi byacitse zidasiba kuri Theo n'abandi bavuga butumwa n'abahanuzi muri rusange ahanini cyane baba bagaragajweho ko bakunzwe n'abantu batandukanye muri zino mbuga za YouTube pasi 88% ku ijana abarokore n'abakene 88% ku ijana abarokore n'abakene yego umuntu wese wamenyereye kurya adakora akunda amatiko
sibyo umuntu udafite akarimo k'amaboko umuntu wese iteka wamenyereye kurya adakora akunda amatiku nta muntu ufite uruganda wishuzwa na Rwanda Revenue imisoro fagitire z'ibirarane waza hano iki kintu mora nkibabwira iteka ryose niba utahinduba ntuzigera utekereza nk'umuntu utahakaritse Mateuse nduba mvuga si ku kimoteri nduba yo mu mutwe hari abantu baza batubwira ngo Imana ibakuye mu butayu kandi uruzerero rwo mu bwonko bwarabije intambara y'amasasu urayirwana ikarangira ariko intambara y'ibitekerezo irangira ari uko wapfuye rwose niba wumva ugomba gutondagira umuntu kugira ngo ubeho ni ikimenyetso cy'uko warangiye ari ibintu mbabwira ngo Theogene aratukana ikinyarwanda cyanjye kigaragara nk'ibitutsi ubundi ijambo rikakaye ryose uri bwiye umuntu aravuga ngo yantutse ntangegera igira intambara pasi ninde muntu ufite abana biga Green Hills waza kubwesha gurahana ariko niba umwana wawe yiga ku kigo kiri hamagana 8 is not imwe ya senksa nibiceri bitatu impamvu utaza kuvuza induru hano niyi biterwa n'ubuzima ubamo iyo uciriritse urwana intambara ziciriritse abantu bafite urugendo rujya mu ijuru ibihe uri kunyuramo birakwereka aho uzajya nibyo biguha icyerekezo cyaho uri kwerekera iri juru ntago ari ikintu abantu batoragura hano mu gakinjiro cyangwa mu isoko ni ikintu uharanira kandi ukazakigeraho njye nkomezwa n'iki rero aho njya ndahaza sibyo imbwa zose imbwa zose nyiramuhari iyo ushaka kuzica iwawe uhagarika inyama iwawe kuko ntambwe irarikira ibijumba imbwa yose aho iva ikagera irarikira inyama niyo mpamvu nushaka kuyitega uzihangane ushaka akaboga uko kaba kangana kose waba washatse amagufwa ukabura imbwa ubwo muraje mu ntuke ngo ndatukanye hanyuma icyo ushaka kuvuga ni iki igiti cyose wateye uzihanganire n'imbuto kizera kandi uzirye nimutekereza ko ibintu ntangaruka bizagira ku buzima bwanyu inyungu ziva mu gusebanya n'izi ukanga umuntu ukamutondagira ukamugambanira akakwihorera akaguha gahenge ariko ntunyurwe muhamagare Pascal Pasiteri si umuhanuzi hari umuntu ndaza hano nkavuga ngo sinemera amavuta ye oya niyo kintu gitangaje bibiliya sivuze ngo iki Yeremiya we nakumenye kera nkumenye utaraba urusoro mu nda ya nyoko yego hanyuma wamenya se uwo yahamagaye jewe inyuraho ikambaza yego hushya niba umuntu atera kamera kihandagaza akavuga ngo njye neretswe Theogene hari ibintu akenyereye ubu ndareba nk'umuntu ufite ibintu akenyereyeho ibintu mwaciririye bizabahitana ntabyo ibyo ukenyereyeho hehe shareka nkubwize ukuri iyi mihanda murashonje nimudakora hari uwo muzavuga utaritewe ubundi abakore makazi hariya wambagira ngo wavuze ibintu byose ibyinshi umuntu bitane po umusaraba kamve kambanze mve ku mugore yego nta kiruta imana Dorothea nubwo twatandukanye yubahirwe ko yakazamuye umuhanga azamwigana wakaboko yakashyize yarakazamuye amafoto y'ubukwe nabonye bayafite wayabonye wabonye ko nari nambaye umukenyero w'ingwe asaga neza wamfurawe hano mwagiye muvuga ibintu mu Dorothea niyo yanyita imbwa niyo yahimba ibikeri akica imbeba akaza kurunda kuri iyi mihanda ahetse Sharoni ahetse Ishimwe Raki kandi abana niyo ushaka kunteranya nawe ntago yabigeraho ubu tuvugana ubu turi kuvugana ntiyagiye kurepotinga hariya kuri Libu bitewe n'amabwire bamushiriye sinabonye bitangishije ngo bamwitangishirize ngo nta kintu kiri mu ngo nta kintu kiri mu koko iriya nzu twabonye niyo yabagamo cyangwa Hanson iriya nzu exactly twabonye niyo yabagamo ariko se mbabaze hanyuma
iyo bamubaza ngo mutandukanye hashize igihe kingana iki bazanga ari unavuye twatandukanye 2014 Jem oya mutandukana biri privé byanyu bwita mu yubikaniye jemewe n'amategeko ni 2022 nibwo amategeko yadutandukanije hashize igihe kingana iki imyaka 4 okay akora iki se cyatuma ibikoresha atabigurisha hanyuma se niwe umuntu wabushize ibintu ku isoko akagurisha naba ni rya ruheruka yo gusura abana ego nyagasani nta kwezi nta n'icyumweru kirashira kubasura ubwo donc muhuye nabana kuri ntago jewe wanca kubana banje nari ibyumve niwe mutungo mfite urabafasha nkuko bikunze ego ko ahubwo nkandira ahubwo nkandira kanyenyeri pasi oya batagira ngo nuko turi mu kiganiro ntabwo umwana wanje yasa nabi ngo arye nabi Théogène nirirwa kuri iyi mihanda n'amakote nibibaho kandi isoni ikintu nibaje kwibaza iriya nzu twabonye bamusanzemo isa nkaho bashaka nibariyo batiye nibariyo bagize iriya nzu mu byukuri ni hago umwana wa Théogène yaryamamo hari mu byo ntabwo yize hago nyize jewe uvuga ngo siho wasanga kirya gipangu cyabari cyo cyose igipangu kirya gipangu kirimo amazu menshi iriya nzu yantunguye ngenda gutya direct ndeba abana nkora mu mufuka mpereza ncaho kuko sinemerewe kuhatinda kubera icyo itegeko rivuga pasi karame fata imodoka sose si kamera kuri kamera yego muze tujyeyo oya tukaba tugiye oya noneho ndagira ngo nkwereke urumva nanga gasuzuguro mu buzima uhamagare Brazil umwe mu bantu naho mpahira mo hariya aho mpahira uze nje nkwereka aho mpahira aho ntera uri byo kurya sinshobora kumubwira ngo akadobo kamakara ndahima ndese ninde hari igihe umugabo ahahira abana rimwe mu mwaka akajya ahora agendera kuri iyo fakture ukumva ko hari abantu se bashinzwe kukurerera muri uyu mugi ariyo mpamvu nyine umugore avuga ati wenda ntago mperutse umwana udahahira ntago afata nimero ya se mu mutwe niba utarubize ubimenye niba hari ikintu no ntabwo ari uko bakoze ziriya nkuru nge ntanze uburenganzira nimero ya Dorothea ni 07782 urumva 62 12 57 57 ni nje uyikubwiye umuhamagare ujyeyo umusure cyangwa se biti genda ku gasoko kari hariya mu imurambi yego wigendere nk'umugenzi na moto yego ubazaho bita kwa muislamu muri butike uranguza yego umubaza utu muntu mujya mubona kuri social media witwa nibishaka Théogène ahahira hano aheruka hano ryari yego biriya bakoze ni ukugira ngo nze nyine mvuge noneho bakomeze bamusembura wabonye ko banamwitangije inzu ya 2025 mba mu nzu y'ijana na 50 umugore ufite abana babiri yaba mu nzu ubyumve oya ubyumve noneho nayo ntayo niba nishuri y'iryitanu ndi umwe umugore uba mu nzu ya 2025 arera abana babiri muri uyu mujyi wa Kigali turi kumvikana neza ayakura he ariko Theo I was thinking nahoze nibaza niba umudamu yemeye gufata inzu itari yo asanzwe abamo uzi ko nimeze nge nabonye n'umuryango wahombotse wenda kwikubita hasi oya n'imbere n'ibintu birimo iriya nzu biragaragara ko ari inzu inavirwa oya n'izo ntebe wajyanye zari kuhe nategereje ko bazikamera ndazibura ariko ikibazo ntabwo ari muri iyo nzu zijyanye yo vuba ariko genda ntabwo pasika kwezi kwari kwashira ntabwo kwezi kurashira genda hano mu gakiriro kabatsinda hano cyangwa neza abajyanye bawe mu rugo wakoresheje genda ubaze umugore ucuruza intebe witwa Mado simuvuze yego izina rye sindivuze nta kintu yantwara impamvu nkunda kuvuga amazina y'abantu nge mba ntanga n'ibihamye genda hano ubaze Mado acuruza intebe za okazio umubaze ngo nibishaka Théogène ni ryari yaguze hano intebe z'ibihumbi ijana ushyiraho na transport zagezeho zihagaze amafaranga 120 mbwira ukuntu wagurira umuntu intebe inzu itishyuye ya 2025 inzu ni 2025 yishyurwa se koko kandi ariko yavuze yishyurwa ngayo ubundi ndabizi se jyewe ko muha amafaranga wowe utanga ayambwiye niyo muha
ni bya bindi twize kubona byandimba ati na Fridaus bigenda kundeza bajya kuza n'ama historique muri banki ubundi umugore n'umugabo iyo batandukanye iki ngiki abantu bakivuge maneno amaneno ni arisuka nk'ibi nka promotion rwose fatikoti ry'ibihumbi ijana na sibyo iyi nkwete gura amafaranga ibihumbi 60 mu mugi hano Nyarugenge gendwa nabifite ushireho isaha ya 15 nurangiza ushireho kwa fe y'icyatanu uzumbwire ngo umugore n'abana babiri arimo aritangisha inzu y'ibihumbi 25 navuga ko nicaye mari iki kuri iyi mihanda ese ko abana bamaze kunyira bashare imyaka 7 ntarayuzuza ahubwo se uzingiza imana akabama neze yakongera kuvuga iki biriya no kugira ngo bamusazeho n'abana n'abana nico kiduhuza yemerewe gukunda uwashaka yemerewe gukora ibyo ashaka yemerewe kuvuga ibyo ashaka akumbwira ngo yambuze uburenganzira bwo kujya kureba abana ahubwo nimubwira nti garamume azandege cyangwa nimubwira nti kingura sibyo hajya isaha runaka nkamubwira nti kingura azamamagarira ubuyobozi ariko nta muntu n'uyu n'umwe wambuza kujya kureba nshuti yanjye narezwe na muka data urumva nishingurira umwana unkurikira kibazo cy'ubuzima ndakiza umuntu uta hanyuma mfungwa abana bari hehe niba abantu bazi gukurikirana ibintu ntago abana bari iwanjye ku itariki 25 z'ukwezi kwa 12 yego ureba ukuntu nzajya mfata abantu hanyuma sinafunzwe kuri 28 yego basigaranye nande mu rugo ntabwo ari we bahamagaye akaza kubatora ni waje kubafata mu rugo hagari we waje kubafata yaje kubafata hatazi se ibyo umugore n'umugabo mujye mubishira pembeni ku ruhande ubundi mwikomereze ako kantu n'ubucaka najyaho kandi nkamugusha neza nkana akanama nkana muraza none nkareba ko yanyima oya ikintu kiriho niki icyakeneye ndakize akeneye iki harya ngo ushaka abanzi babiri ngo agira gute ateranya umugore n'umugabo n'umwana na nyina ubwo abashaka abanzi babiri none aho ubutuvugana Dorothea Shore yabana akazi wanje sinamwima karibu cyumvikane neza abantu babyumve neza hanyuma dasohotse abana bakarira namutema atansiyo nepo ntago ibi bintu wabigeraho curuza kukuri umu YouTubers kandi narakuzamwere kunyeho nta mugayo ndukira umaze guhaga ugo rwanje so nk'ubu reka nkubaze none ampamagaye mama kavi musanza kaza ngahamagara mukuru wanje ari hano igikondo ngahamagara mabuko ari cyango gakazamuka umuryango gaterana gutya igihe kingana n'iminota 30 Dorothea twaba twasubiranye hano ubwo byansaba isaha yo kugira ngo nsubirane nawe uburiya formire niki sukumubabarira ibyo yankoreye nicyatumye mfata ivarisi ngasohoka ngahunga ariko ikibazo kumubabarira ntabwo wabigikuyeho no buretse gatoya wahunze ninde sigewe niwe wahunze ushaka hanyuma sinemerewe gushaka inzira yatuma munguka yego ibyanjye na Dorothea babyihorere uyu mugabo ngo ni nepo nta n'ubwenge agira kandi ngo yize amategeko ni umwadepere bavuga ngo abarokore musenya ingo z'abantu nkawe akavuze uti ni iki twakora tukabunga itu ifuni n'agataro soka n'agatebo ku iperu sibyo muvuga ngo nshira isoni izi ukuse ni ugushira isoni oya tawo ikintu kiki ni umupagani mubi cyane yenda mu gihe mwamaranye buretse pasi hamagara nepo ari hano hepfo atera intebe hano umugore nepo atunze Dorothea twatandukanye ntiyamuha n'akazi ko mu rugo buretse gatoya nepo afite umugore se singira ngo aracyari umusore arubatse ajya abyemera umugore ngo nepo ajya yemera ko ari umugabo oye kino kintu umugore atunze no kuri kamera ntaba ashaka kugaragara Big Town ntago ari we wari uri kwiyaminiya w'amadireda ari uri kugaragara undi nawe amwegiserera n'urugambo ruraho yavuze ko adashaka kujya kuri kamera ndahiye imbere y'Imana isumba byose nepo nabo umudepite mu Rwanda nzarambika Bibiliya hasi ku manywa y'ihangu isi yose ndewe nepo nkuvumiye iburyo n'ibumoso uri igikenya uri umugome nkaho wakavuze uti uyu mugabo afite ibikomere yashenye nta ruhara bigizemo aho wakavuze uti tubunge dusane duterateranye
dushiremo supaguru tudode nikoroshe duteremo garafeze musubirane ingegera y'umugabo intumbi yimbwa bibiri yibita intumbi ibivuga momo iki ntabwenge kigira niba ari n'umutego mwateze murawisangamo hari ikintu nagize gutya yenda nashobora kwibaza mugiye mwamaranye na Nepo muri abavandimwe brothers habwenge agira yenda hari cyo yiza kubwira cyangwa se yiza gerageza umva papa we na Dorothea yende buretse utararengaho iki gihugu cy'u Rwanda mubona gifite intiti abanyabwenge gifite abanyabwenge mu gihugu u Rwanda mu bintu dukenye ubwenge niburimo ubumenyi n'ikoranabuhanga ntago ibyo birimo ku buryo leta y'u Rwanda ijya gutoragura ingegera zo kuri social media depite koma kereka niba bamugira umuzamu wo kurinda ibishingwe by'indu aha ashinga kampani yo kurinda ibishingwe by'indu yariza amategeko ayahe mategeko muntu utagira ubwenge ngacwizinge mayindi ye arebe ibintu agiye kuvuga nk'umuntu ushaka kwiyamamaza kwinjira mu buzima bw'umuntu ukajya gucukuma iyi ni to charing messie hari ikintu twaganiyeho ubushize uruzi yatera kamera akavuga ati jyewe Dorothea mama Sharoni byakunda nk'abantu mwakoreye imana ko umugore wanjye ni umuririmbyi Theogene ndi umuvuga butumwa ni umuririmbyi hano kuri Methodiste Libre Kicukiro hanga Kicukiro hari ukuntu nasanze bamwe mu bayutubazi wagira ngo ubwonko nta buri muhateretsemo ibinyugunyugu iyatera mikora akavuga ati niki twakora tukabunga wangu ishyaka afite ni ryo kunsebye kandi Theo ahomba ndahishyura nabo mugabo anzanire gaza yanjye depite wiba gaze nabo mugabo anzanire gaze mwereke message iri hano ivuga ngo nta guteke ari wanjye nyimubajije uyimubajije se akubwira wese ngo mwereke message ivuga ngo nta guteke ari wanjye uretse gatoya wamusigiye gaze ningegera bamufunga jewe mfungwa namusigiye gaze yanjye yarambwiye ngo umugore ararwaye uretse gato yarambwiye ngo umugore ararwaye nimutize gaze umugore we ngo ntabwo ashoboye gucana amakara nk'umuntu w'umugabo iyo sinayihebye none ntawe udasera igikoma sha reka mbabwire ngo depite wibagaze depite wibagaze mu Rwanda ntawe ubaho amwita depite mbe iki gihugu gifite abanyabwenge umva nkubwire pasi dufite igihugu gitoya ku ikarita ariko mu bwonko kiragutse s'il vous plaît mu mitekerereze dufite u Rwanda rugari ku buryo u Rwanda rwabuze abadepite ntabwo rwajya muri izo mbeho rujye bita imbeho uzi impamvu idarapo ry'igihugu cy'u Rwanda rikwiye isi hose indangagaciro kirazira na discipline ibyo byonyine birahagije kirazira kikanaziririzwa ko Nepo yakwicara ku ntebe mu nteko ishinga amategeko ntambwe inywesha umuheha bajya baca umugani ngo hazima watse noneho ajye kundega erega mageragere ntambwa ziriyo hari yabagabo urumva ingegera nk'iyi nyinjirira mu buzima igamije na Theo urumva hazima watse kandi bigaragara ko mwagendanye aravuga ati Theo ndamuzi azi yanangiye ubuhamya gatoya ko ndi umuhanuzi nicyo kibazo gute ururimi rwaguhamirije ari rwo noneho n'inzara nashira amaboko hasi akizwe ajya guhiga yego muntu wese urya udakora wamenyere mbo pasi uyu munsi ni kwa kangahe turi kwa kabiri ejo nzajya gukoresha historique ya MTN narayiciye yego icyo nashakaga kureba narakibonye yego nzakwerekana epo si wumpamagaye ifaranga sinari naramuretse kuva ku itariki 28 wagenda z'ukwa 12 nibwo nafashwe sibyo yego cikirizwa inzego za RIB hanyuma ndajya gusohora historique ya MTN barebe movement yose yabaye kuri telefone yanjye mu gihe gihwanye n'iminsi 42 nico gihe namaze mfunze kuri groupe hanyuma njye nkwereke Nepo yishura imiti mu maforomase akoresha telefone yanjye avuza umugore we
hari kindi kintu ngira ngo twibajije cyane député ni wowe koko wawe waramwemereka mu telefone yawe ufunduka mu mera ko telefone zawe naramwize uretse na telefone naramwizeye muhabutamwa muhana ngenda muhana imfunguzo muha kamera yanje musigira machine ntacyo ntamuhaye numubare wibanga wo mobile money ariko nawe yagushakiye umwavoka kuburaniye please ikibazo si umwavoka ikibazo ni imyitwarire akomeje kuzana kuri iyi mihanda ntago namuhaye agahenge harakomeza kunondagira nshaka iki nda muri team arimo Pascal nabandi bamama babahanuzi bakunda gukorera ku musaraba cyane byagaragaye nyine bagize unava ngo ni umuhate wo gushaka kumenya ndetse no kubwira abantu amakuru yawe no gusaba gusenga ibihe nk'ibyo ngibyo byose ariko nyuma yuko hacitsimwe ibice ariko nyuma yuko bafunguwe bitangijwe nande narafunguwe nyura ibikoresho byanjye nari nkeneye kuverifia niki kidasanzwe bimeze bite urumva iminsi 40 utari ahantu utashye wakora iki ubumeze nk'umuntu kangutse none fungwa ntago ariwe nazise nyaguhura no witeka ibiganiro wakore ku Musaraba TV antege imitego igiye itandukanye nk'umunyamategeko yarayobowe ibiganiro ari gukoresha umuntu ku buryo byatura umuntu mu mutego none aracuruje arahaze ashaka kundukaho nani ibi ngibi nje sintinya kubivuga na kuvuma nka kuvuma wakavuna bibiri iravuga ngo urugo rurimi mujye mwirinda ko tujya mu kindi kirere na kuvuma nepo nka kuvuma n'umuhererezi n'intanga yawe yanyuma nka yivuma oya nk'umuntu wasizwe guhora nuko witeka reka were ku mugende mubaze Samuel Sauli ashikisha Samuel yaramubaje ngo urambaze iki kwaho narindi narimeze neza nimugatume tujya mwifuhe rirenze uko dutekereza tuba twabahaye agahenge nakuvuma nka kuvumana n'igisekuru yenda nyuma y'ibyo nubwo twabonye hari ibiganiro umusaraba hago namworoheye yenda ku Musaraba TV ibiganiro bitandukanye yenda umuntu ashobora kwibaza yenda ibyo twaganiye ubushize tuvuganira ku bya relationship yari hagati n'ama ngo umubano wari uri hagati yawe na mushikiwe n'ibindi byose bitandukanye byari byubakiyeho ngaho n'ibindi wasobanuye ariko uyu munsi kigaragara cyo nuko hashobora kuba harimo inzigo y'inzigira ku buryo yabihetse ikintu kirimo kuva ngicura kamera mwe mwishakira ikibazo kure nepo yaje yiyemera ko ibyuma akoresha hano mu ba YouTubers ari ibye. Uranyumva neza? Mubikira ibanga ndaceceka. Kandi koko intego nari mfite. Yari yo kuzabimuha. Kuko nateretaga mushikiwe nkweramo. Nje ntago njya mbesha Teoshe. Oya nukorosha. Sinjya mbesha. Nukorosha nukorosha. Ndavuga ni rero umugabo wishura inzu. Ufite umugore urwaye uhoro urwaye. Oya ndakugira ngo wenda tutanatinda cyangwa tunabitindaho cyane mu buryo nk'ubungubu nk'umukristo nk'umuntu uzi Imana kandi uyubaha unayikorera mu by'ukuri ibi bintu wowe ugiye gukora iki kugira ngo hataza kugira ibyo ari byo byose byabamo navuga ngo haza kuvamo ikintu kirenze ibingi bituri kuvugira ahangaha nyuma yaha nk'umukristo nk'umuvugira Imana nk'abantu benshi cyane bagiye bagukunda igikundiro cyawe n'ibindi byose Satani akaba yarabihagurukiye muri bino buryo ahagurukishije ingeri n'ibindi byose by'abantu navuga ngo bari kuguhamiriza bakaba aribo baguhambiriza wowe urateganya iki ugiye gukora iki kugira ngo ibi bintu bigende neza cyane kuko Theo wivunika pasi kagira Imana nariyubatse ku rwego ne patashikira turekumvikana yego niba ufashe ibiganiro byo muri antikite byo wafungiwe byo nafungiwe wasabiye n'imbabazi nasabiye n'imbabazi byo kutazongera kugaragara ubutabera bukandekura ukabigarura kuri iyi mihanda uri igikenya uri umugome uri ikihebe uri igiheza bugingo uri umugome ku rwego mpuza mahanga icyo ni kimwe icya kabiri arabizi ko atapfundura udushumi tw'inkweto zanjye isi ni gatebe gatoki udepasa umuntu ejo akakudepasa nawe akadepasa ariko uyu munsi wa none arabizi ko atancikira kumpagurukira rero azi uwahagurukira uwo ariwe aranzi neza aransobanukiwe
impamvu imuza na hano arayizi ni rwa rugero rwudushishiro gihari amavuta urumva cyangwa namuhaya gahenge nirengagiza buri kimwe ndatuza ndaceceka aravansa abantu barabizi kujya kwifatanya rero n'abakobanyi umpagurukiye ntago nge rero ndi bugwagurukire kandi abantu bamenye ko intambara zose zitarwanirwa mu mwuka iki ngicyo abantu bacyumva hari aho ufata ibibando nka bibiri bivuze nepo nshaka arabizi ko we niba atanabizi nge mukomangire arabizi ko hari video mbitse subwa mbere iri jambo ndivuga kuri iyi mihanda video arabizi neza nongere muhe introduction manuki batsinda ku mucyo plaza uviwe chamusi y'umudugudu wa Nyakabungo aho gare ya mbere yahoze urumva neza heki baga mu mugongo wake injerekani umukobwa waruvuye kuvoma nepo ngejeje aho ngaho narakubwiye ngo nge sinize nkawe na tatu ya primaire ariko anyemerera kubana n'abantu wewe wize amategeko iyi video afite umugore uza kumurinda hano muri ararume isi yose irabizi umugore uza kumurinda umugore we uza kumurinda umugore we baba naka kanya aramanutse hano umugore we yishaki urumva aza kumukontrola hano wo muri night dream mbonye kuko ntajya mwizera ubu tuvugana iyi video ngewe nyisohoye nkayishira hano namusenyera kandi si cyugamije ariko ntago mfite intego yo gusenyera nepo nubwo atemera ko ari umugabo atajya agaragaza ko yubatse ah uyu ese uyu ah nose ni umugore we ni mushikiwe ni umugore we wakanatire ne pari marie ni umugabo wubatse mu mategeko cyangwa bose no mu rusengero ntago yishingiye ni umugabo uri marie oh atari mariage coacho ni umugabo uri marie mu mategeko yarasabye bose nabamusebeje mariage arayikoze ni umugabo wubatse mu mategeko urumva uyu mukenyezi umanutse anga wambaye white chuti yanje nepo nta kiruta imana Dorothea nibuze ubwenge mutereta ntiwari uhari impamvu zatumye dushwana ntiwari uhari wenda narazihimbye wenda nawe yisobanuye yirwano ariko attention national aho ngaho rwose genda ukora izindi nkuru ariko ibijyanye n'urugo rwa Theogene n'uburyo rwasenyutse nuko byarangiye byihorere nta kintu byakumarira nta birayi biri yo hari tawe yenda kugira ngo tunasoze hari ikintu gikomeye cyane abantu bakomeje kwibaza baravuga se ko wanashije iby'urukundo rwawe n'umuntu umwe uba muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika bintu byose bikaba biza bakavuga ati barashaka kugusenyera kugira ngo akuze umugisha wo kwishakira uzanabone niyo visa ujye gukora umurimo iyo ngiyo kwa ba Biden tewo ibi bintu abantu bakomeje kubyibaza cyane ati se ko kimanza zikomeye cyane zibaye ari uko ubivuze gutyo byaba ari amashyari byaba ari intambara za nyazo byaba ari satani wahagurutse mu bundi buryo que signifie la situation raba mugani w'igifaransa namba ntivuze neza sabwo igifaransa reka mbabwire ibintu bisobanuye iki muvandimwe reka mbabwire babiri banyemera nimba hamagara bazanyitaba yego ntago ubundi mukenewe mwese hari abantu utakaza pasi hari abantu utakaza mu rugamba we bakomeye ndetse hari abantu utakaza hari abo tuzatakaza ariko hari nabo tuzagumana uko buri umwe niko Imana iguha abandi yes. Satani naguteranya n'umuntu umwe w'umumaro yego yesa azazana batanu bazibicu umuzi mu gusiga urumva wawe ntawe wawe ntawe ajya muranambana noneho ikinsekeje ubu bazi ngo tewe yarazimye tewe yararangiye bazongere yegura umutwe murasekeje ibi ni ngo kwitira igita mukisetsa umuhamagaro wanje nibwo wajya wahaguru kandi rugamba rukomeye reka mbabwize ukuri sindi imbere y'isi yose umugabo witwa Ezekiel aha herereye kiranuka TV mubabari atangezeho Monsieur Pastor Claude naho duhuriye ndakubabariye amen undi ninde ikarosi karosi nawe ndakubabariye sinzi n'undi mwana dore nguri Adamuru Damuru nawe ni wowe ujya kamera nawe ndakubabariye
ubu nje ndi mu murongo wo gukizwa bushyashya ndi mu murongo wanje uwitwa Noheli ndakubabariye byukurabagira yarahira aravuga ati ahashaka ni umuvugo ari abantu basimishije umuntu wese ufite icyo yamvuzeho nico yapanze ku buzima bwanje wese ndamubabariye amen ariko ijambo mbabwiye niringire nimutihana muzabonisha nkota y'Imana n'ukuri kw'Imana muze du hari uburyo bwo guhaha butari ugusebanya yego kuko Imana ikuzanye kwisishiraho nuko uzabaho udasebanije nago warya sera problem rero ne pontekereza karwaye kandi ari hano hepfo nari bunancike ariko byari byose yende nyuma ya kamera turaza kuganira ntabwo yancika ni yangenda nari hano hepfo arimo arakora ikiganiro ntabwo yangenda nakirazira genda ashaka kumubaza ufite ikihe kibazo mu mutwe yankoreye ubutabazi bwo kugira ngo mbone umwavuka nanjye mukoreshereze fundraising ku nshuti zanjye ajye indera ko ntago ari muzima kibazo ngo indera huzuye oya batere tente ku ruhande ntago igitanda cyane po cyabura ariko nagabanye nagabanye umukristo wahani batsinda uri muri korali muri izinduru ntago ari byo ateho nubuhe butumwa in general hari abantu yenda urabona commentaire bisa nkaho za commentaire zavuga ngo umuhanuzi wacu niwe wenyine dufite hano uravuga Imana tugafashwa ni wowe wadusengera abantu barasengerwa ibitangaza biraba nabasengye bitangaza bikaba uyu munsi bahinduye match bari kuvuga ati ati ibi nibi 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 umusambanyi social media iba mu burozi sibyo rwose kandi ibi tuvuga hano ntago baba bahari abantu badukurikirana bubahwe nge nuwanuka kuri mama kandisha amabere ya mama akandisha ka mama namubwira iki kuko nabo barimo narababonye baba buzuye sibyo ariko twebwe ibyo badutukira ni ibyo twabashiriye uze nk'ibi biba bikwiriye kwikorera kamera nayo watiye wakafotegi ukazamuka ukava mu karere ka Gasabo uruzi bagiye gukamera abakene abantu inzu zigiye kugwaho abantu bafite ibibazo bakabakorera ubufasha urumva nabo bajyanye muri yangere kuvuga ati Teo yaramutaye uyu nawe akeneye ubutabazi none se ubundi umugore twatandukanye aragira ngo mubyine nakiza yari kuvuga umugore twatandukanye fata 2014 yego sibyo uyu munsi turi ryari 2024 10 years hanyuma se ubwo ibintu namusigiye yaba kibirya oya none se ubundi kibazo pasi ahubwo uri amugore ni intwari mugore uhangana n'abana babiri wenyine mu mujyi wa Kigali n'ubu buzima tubayemo torote wubahwe inshuti yanjye kandi wisubiyeho nukuri kw'Imana nukuri rwose none se oya ubundi bushya twabutahaza ariko none se reka mbabwiye mbega ubuko siko bishoboka kandi abantu bareka imike reka nkuru ubundi yaciye bugufi akava inyuma y'ibi bigarasha by'abanyamakuru akamenya ko ari nge mfura ye mu bagabo akamenya ko ampekeye uku kwabira bizagera oya birashoboka n'ese kidashoboka ni Vedasta nicyo tuganira umugore wasubira nyuma Vedasta ntiyaje hana kantondagira ngo ariko cyareka kugira umuntu wese ushaka ko mubera escalier ajyaza muhe introduction muhe umurongo yuririraho oya nawe ikintu mvuga Imana iragushenye ngo uruzitiro ngo rugiye konwa ni ibingibi se Teo Jene ninge wakirangiza nkarangizwa nuko umuhamagaro urangiye ni ibintu bingahe bide bibiri kuva natangaza ko ngiye kurongora umudiaspora aravuze bati umutipe buri yarahita bamugurira imodoka bamugurira igipangu cyangwa etaje turapfuye none tuzamukizwa n'iki reka tuza n'umututu w'umunwa tumududubizeho umudomo ubundi hashya sha ntago wabwi reka nkubwire mukanya nawe yampamagaye ati be umeze ute sho ambwiye ati sheri we ibi bintu se ujye ubishobora zigira nti iyi niyo cyakura yanjye ati kufite gahanga gakomeye nanjye nibyo nabazaga uwo mutwe wawe ati intego si ukugira ngo nkureke ati barakubeshye ati shu uyu munsi reka mbabwira abantu mudukurikire hari abantu hano hanze bemeye kudupfira no gutu umva nkubwire pasi hano hanze hari abagore bazi gufata ibyemezo ushobora gufata video utidora umugabo wawe neza nayikameye neza kwaje akakubwira ati wanjijiwe nigeze nkugira umuzamu w'umugabo wanjye
barahara ariko ni bake reka nkubwira abo bace ya nyine imana iguhuze numwe muri bo ariko barahari hari nuwo babwira ngo siko umugabo wawe na ngo namubonanye mu mwaka washize akatavuga ati umunsi nturutamu tanyeretse noneho ambwiye ijambo rikomeye umukunzi wawe ambwira ati umugabo ubundi nari nkeneye ni wowe ni umugabo ugomba guca mu bintu nk'ibi ngi ntabwo aruca muri mayoneze cyari wanjye arankunda abanzi baganye abanzi baganye ariko aho ngara gukunda ariko arakantu uvuze ashora kumubaza arambaga ati Dorote yawisubiyeho ibintu byacamo neza none suri yasuka umusobanurira nkamubwira nti erega buriya hari abantu bumvikana hari abantu batajya bafunga umutwe mubwiye nti rero imfura mu bagore yisubiye yasabye imbabazi asaba imbabazi n'umuryango sibyo erega pasi karame abantu batagira ngo nuko turi hano imbere ya kamera uranyumva neza nese umwana nzabyara uzaza higa Sharoni nuwe azaza mukurikira rwose kuko niwe mfura uzavuka wese azaza kurikira Sharoni byabe n'inguri yarabanza abandi bagakurikira kandi reka nkubwire niga gukikira umwana mbyaye niwe nahereye rwose hanyuma waza muhiga ninde Taundi muhiga kumutima nukarire kinyana mubiri mwiza utemba itoto wowe bwiza budashirirora agaseke karapfundikiye nzagapfundura rukuje Imana iguhe umugisha Teo yigenda hari ubutumwa abantu yenda mwasenga cyangwa abandi bantu bose bo bari batumye njya muri kamere ibingibi ntago nkunda kuvuga nabi atagira uwo bicumuza komeza usenge wihangane ati ibintu aho wagenda bana we hoze kurinda nyiri ngabima hoze kurinda yera we hoze kurinda iyo uciriritse urwana intambara ziciriritse rwose hangegera igira iki intambara wari wabona ingabo Special Force iza guhagarika abajura hano muri karitsiye cyangwa irondo ry'umwuga riba rihari aho yange narababwiye ngo nta munyerondo urinda porota yo kwa general iyo uvuze Teogene urarya wabyaguhirukishura inzu ariko imena gitero wenda gufungisha imena gitero eh mbaye mbikubwiye naza saba imbabaza ndagufunga pe eh ya reka tubashimire cyane Teo sawa abantu baradukurikiye tubabwire ngo Imana ibahe umugisha kandi Teo nawe ukomeze usenge aho wagenze niho hanini kandi ku rugamba rukomere barugiye kurangira harya ngo bakande akanyenyeri ikindi sa subscribe hehe hari channel rero muce bugufi Teo turabizi ko afite YouTube channel sibyo umuntu udashaka kumva matiku niri barya bera TV azindi nduru ziri iri barya bera TV yes ni YouTube channel imana muhaye ibikoresho nukuri imana aguhaye imashini ntusaba imashini ntusaba kamera icyo usaba n'abantu baza kukureba niba kande subscribe sabone numushuro mufaransa cyane sabone hanyuma nibarangiza bahamagare bananwerere ubukwe ni mariage ni pafu oya ye ibi ntagutwika kurimo pasi agutwika kurimo I was thinking no yes. Nuno ndatekereza njewe ikintu nakwishimira uyu munsi wa none nuko ninubaka izinduru zizaba zirangerega oya ndashaka intwari byibuze yaza bakareka kuva muri zino nduru za YouTube bakagufata te bakavuga ati tugende bakajya kwa masharoni akabicaza bonye bakavuga ati reka none twumve ibi ngibi tureke iby'imiryango tureke ibi ngibi niba uri umukristo aho kugira ngo wenda ngo tuwararangiye cyangwa se uri umugore yararenganye byibuze ukaba uri hafi bano bose barahari ushaka kuvuga uti rwose ndashaka kugira ngo oya umugore wanjye hari ibyo avuga biri ukuri ariko nanjye hari ibyo mvuga biri ukuri kandi buryo umuntu afata umwanzuro wo gufata decision yo kuzinga haga bari ibintu byoroshye ushaka nakiheku ntaga bananje ushaka Teo namuhamagare kuri 07 83 01 002 iyo nimero iba muri mobile money nibishaka Teo Gene yes. Ni bamugisha turabakunda cyane ndabakunda abacumujwe nahahise umugani wa ntuza mugire mutya muze dukizwe sawa Imanuro TV ishakiro ry'amakuru yizewe.